Nshuti mukundwa reka nongere ngusuze kandi nkwifurize kugubwa neza cyane ni za gahunda zacu za buri munsi tugarutsemo zo kukugeza amakuru agiye atandukanye avugwa hano mu Rwanda muri Afrika y'Iburasirazuba muri Afrika yose ndetse no ku isi yose muri rusange ni amakuru agaruka kuri uyu mwicanyi Kazungu n'ubundi tugiye kuba twagaruka kuri uyu munsi none amakuru akomeje kugenda agaruko n'ibitangazamakuru bikomeye cyane yaba ibyandikirwa no mu gihugu cy'u Rwanda ndetse n'ibyandikirwa imahanga bitewe n'uko Kazungu Denis n'ubundi yakoze icyaha mpuzamahanga cyangwa se icyaha gikomeye cyane dore ko bimwe mu byaha ari gushinjwa Kazungu Denis bikomeye cyane ibyinshi biri hejuru y'imyaka 25 guhera kuri 25 kuzamura aramutse abihamijwe n'urukiko n'ubundi yafungwa hejuru y'imyaka 25 urumva ko n'ubundi ari igifungo cya burundu ni Kazungu Denis n'ubundi wemeye ko ibyo byaha byose bigera ku 10 yabikoze ndetse mu bantu bose yicaga kujya koreshaga ikaramu akabatera mu mazuru ubundi bamara kumubwira kode ya momo cyangwa se kode ya yatemani ubundi akabona kuba yabica ndetse bamaze kumubwira imitungo yose bafite kugira ngo abone ukazayisahura akahita bica ubundi agatwara imitungo yabo ariko uyu Kazungu Denis n'ubundi yabicaga mu buryo bwo kubashinyagurira bikomeye cyane dore ko n'ubundi yabicaga akoresheje ibyuma birimo imikasi ndetse n'ibindi byuma bibabaza umubiri byose yakoreshaga uyu Kazungu Denis byose rero akaba yaraje kubyemera bitewe n'uko yabonaga n'ayandi mahitamo yakora Kazungu Denis rero n'ubundi yamaze kuba yagera muri gereza ya Mageragere aho yagiye gufungwa iminsi y'agateganya 30 ubushinjacyaha bwari bwaramusabiye ku itariki 21 hari kuwa kane n'ubundi zo ku kwezi urukiko rero rwatangaje umwanzuro kuri uyu munsi none gusa n'ubundi no mwanzuro abenshi bari baraketse ndetse baramaze no kuba umenya bitewe nuko ubushinjacyaha bwari bwarasabiye uyu Kazungu Denis gufungwa iminsi igera muri 30 y'agateganya kugira ngo bakomeze gukusanya imenyetso byose bishinja uyu Kazungu Denis ndetse bareba ko nta bandi bantu yaba akorana nabo uyu Kazungu Denis rero akimara kugera muri gereza ya Mageragere yatangiye kwisanzura bikomeye cyane dore ko n'ubundi ari kuba yayizengurukamo ubona ko nta kibazo afite nk'uko mwagiye mumubona hanze mu mavideo yatambutse ari kuburana cyangwa se ari imbere y'urukiko rw'ibanze rwa Kicukiro amungenge cyangwa se nta kibazo na kimwe wabonaga afite dore ko n'ubundi yabaga ari kwitambukira bisanzwe no kuri uyu munsi none ubwo hafatwaga umwanzuro wo kuba bamufunga iminsi 30 y'agateganyo ari muri gereza ya Mageragere ubwo rero n'ubundi azakomeza yitabe urukiko rw'ibanze rwa Kicukiro kugira ngo akomeze aburanishwe paka ahawe igifungo cyangwa se arekuye byeruye urumva ko n'ubundi Kazungu Denis akiri mu mazi abira gusa n'ubundi we nacyo imubwiye kuko no muri gereza aho yageze we ari kugenda bisanzwe ari kwitemberamo ndetse ari kuganira n'abandi ubona ko nta kibazo afite rero Kazungu Denis n'ubundi akomeje kugenda acanga abantu benshi kubera ko yanze kuba yatanga amakuru menshi cyane ndetse atangira no kuburana bwa mbere ku itariki 21 z'uku kwezi ya nta munganizi n'umwe yari afite umufasha kuburana cyangwa se uri mu mudefande mu byari bukomeze kugenda atangaza we yavuze ko ibyo byose abyemera ariko ubushinjacyaha bwo icyo gihe bwamusabiye kuba yafungwa iminsi 30 y'agateganyo kugira ngo babanze bakusanye imenyetso byose uyu Kazungu Denis ndetse barebe ko nta bandi bantu bamufashe muri ubu bwicanyi yakoze bw'abantu bagera ku 14 13 bari abakobwa 13 bari igitsina gore ubundi umwe yari umusore ariwe turatsinze Eric muri abo bose 14 abagera kuri 2 uyu mwicanyi Kazungu Denis yemeye ko yabatetse mu isafuriya urumva ko n'ubundi nta yindi gahunda yari afite uretse kuba yabarya Kazungu Denis n'ubundi ivuga ko yacuruzaga n'ubundi inyama z'abantu harimo impyiko ndetse n'ibindi bice by'imibiri yagendaga aca kuba yabaga yamaze kwica uyu Kazungu Denis n'ubundi yarakoze ibyaha bikomeye cyane gusa nk'uko twamaze kubikubwira muri gereza akimara kugeramo rwose yisanzuye
yasanzwe bidasanzwe ngo kuko akomeje kugenda yivugira ndetse n'ibindi bintu ubona ko aganira ndetse nta n'ikibazo afite. Kazungu Denis yemereye nk'umuntu umeze nk'uzata ejo cyangwa se uzamara umunsi umwe muri gereza n'ubundi yamageragere aho yagerejwe n'ubundi azafungwa iminsi 30 y'agateganyo. Rero natwe ni makuru kuri uyu munsi none yatugeragaho ariko niba ari iryambere rubanye natwe nda gusaba gukanda kuri subscribe kugira dukomeze kubara amakuru agiye atandukanye avugwa hano mu Rwanda ndetse navugwa hanze yarwo. Ugire byiza ari Imana ikomeze kubana nawe. Astra Vista, ciao ciao. Okay, nshuti mukundwa reka nongere ngusuze kandi nkwifurize kugubwa neza cyane niza gahunda zacu tugarutse muzo kugenda tugutangariza amakuru abagezwe hano mu gihugu cy'u Rwanda agaruko n'ibitangazamakuru ibyandikirwa no mu gihugu cy'u Rwanda ndetse n'ibyandikirwa imahanga. Kuri uyu munsi none na makuru n'ubundi agaruka kuri wa mwicanyi Kazungu Denis. Rero abaturage benshi bakomeje kugenda bamusabira igihano cy'urupfu, gusa rero urukiko cyangwa se ubutabera bw'igihugu cy'u Rwanda ntabwo bwemera gutanga igihano cy'urupfu. Rero nk'uko abaturage bakomeje kugenda babyifuza kubera ko uyu Kazungu Denis yakoze amahano akomeye cyane, dore ko ibintu yakoze nk'uko twakomeje kugenda tubibatangariza amakuru yacu yatambutse ni ibintu bitari bwakorwe hano mu gihugu cy'u Rwanda. Kwica abantu bagera kuri 14, babiri rero akaba yaratetse mu isafuriya, ni ibintu bibi kandi binateye ubwo hano mu gihugu cy'u Rwanda byari binabaye ku nshuro ya mbere, dore ko abantu benshi ibintu batari basanzwe bizi. Dore ko uyu Kazungu Denis yemereye ko yishe abantu bagera muri 14, babiri akaba yarabatetse mu isafuriya. Urumva ko nta kindi yaragamije kuba yarya aba bantu. Gusa rero Kazungu Denis abaturage bakomeje kwifuza ko yakicwa cyangwa se akahabwa igihano gikomeye cyane nk'uko nawe yishe abandi abashinyaguriye cyangwa se abababaje bikomeye cyane, dore ko yabanzaga kubajomba ikara mu muzuru ubundi yarangiza akabakata ubundi yarangiza akabica, nyuma yo kubica ubundi akabataba mu cyo ubo yari yaracukuye mu gikoni cy'inzu yarasanzwe akodeshamo. Yarasanzwe akodesha rero hari mu Busanza mu karere ka Kicukiro ho mu murenge wa Kanombe. Gusa kuri uyu munsi none igihano gikomeje kugenda kivugwa gishobora kuba cyahabwa uyu mwicanyi Kazungu Denis, rero kikamubabaza cyangwa se nawe kikaba cyamugiraho ingaruka zikomeye cyane. Nuko abaturage n'ubundi bakomeje kugenda basaba ko uyu Kazungu Denis yakicwa, gusa n'ubundi harabura isaha imwe kugira ngo umwanzuro utangazwe n'urukiko rwa Kicukiro n'ubundi aho yaburaniye bwa mbere, dore ko ku itariki 21 z'uku kwezi aribwo yazanwe imbere y'urukiko agashinjwa ibyaha bigera ku 10 byose, akaza kuba yabyemera ibyaha birimo gusambanya ku ngufu, kwica, gukora iyicarubozo ndetse no guhisha umurambo w'undi muntu. Ni ibintu bikomeye cyane. Gusa muri ibyo byaha byose Kazungu Denis ashinjwa cyaha kirimo cyahabwa igihano gito ni imyaka igera kuri 15. Kazungu Denis n'ubundi yakoze ibyaha bikomeye cyane, gusa n'ubundi Kazungu Denis nk'uko twamaze kubikubwira igihano gishobora kuba cyahabwa.